Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaha umugisha abarinde. Uwiteka abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Tugiye ku cyigisho cya gatatu cya nimeroloji gikurikiye ibindi bibiri tumaze kubona. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ko iki cyigisho ntabwo ari ikintu umuntu yiga yiruka. Icyo ni kimwe, bisaba umuntu urambya akarambya, ukicara ukiga, ukaba utari motivé par les intérêts, donc udafite ibintu by'inyungu ukurikiye bindi bizakuyobya ukirukanka, ugashaka kumenya, ugashaka kubohoka, ugashaka kwitegereza ikiriho n'ikitariho. Mu kiganiro cya kabiri hari aho abantu bari bagize ikibazo babaza ngo ni gute mbona les dates très favorables muri moi personnel, cyangwa se nkabona iziri favorable bisi byoroheje gusa. Ngo kuki nabanje kubona le chemin de vie nuko nateranyije ukwezi, donc itariki, ukwezi, umwaka, biba havamo chemin de vie. Ariko nayivuzeho expressement kuko donc navuze ko havamo chemin de vie cyangwa nombre de la destinée, kuko bizazamo ni umwanya wayo, nayivuze umwanya wayo, ariko sinayidefinisa ngo nyinjiremo cyane kuko atariyo nigishaga aho ngaho, ariko yari mu ngingo zimwe na zimwe ziri buvugweho. Hanyuma rero ubu ngubu ni ukuvuga ngo haza date très favorable, donc amatariki umuntu afitemo amahirwe menshi n'ari umuntu afitemo amahirwe makeya, uburyo umuntu abireba, ibyo byose ni ibintu tuzagenda twiga. Ariko ibivugwa byose mu isomo ntabwo ariko byigwa uwo munsi. Hari ibiba bivugwa noneho wakwigira imbere ugasanga cya kindi cyavuzweho kiraje kijije no mu buryo gisobanuye, hanyuma cya kindi cyari kizwe mbere mu buryo busobanuye aho ngaho kikaza mu buryo budasobanuye kuko kizwe. Methodologie nuko nguko. Abari ku rubuga rwa Telegram tumaze kugera hafi 150. Ejo natanze link ya Telegram abantu bashobora kwinjiriraho. Ababishaka, abari hanze, abari mu gihugu mwajyamo, ariko bitabujije ko hariho na Telegram. Ejo kwa kabiri nzashyiraho expressement mu buryo nateguye mbishaka y'abari hanze. Ibyo narabisobanuye impamvu yabyo, ariko umuntu afite uburenganzira bwo kuba muri groupe ashaka. Abantu nibamara kuzura 200 nzafunga accessibilité, nzegekaho uzajyazamo azajya abisaba mushyiremo, icyo gihe zamaze kuba n'abakeya. Donc urabona ko akazi kose mwakikoreye kandi mwabikoze neza, ndabashima. Muvandimwe Sebahire, Flora, Jackie, Rose, n'abandi benshi barimo, benshi murimo murafasha bagenzi banyu mu buryo bwo kuba directinga n'ibindi. Ndabashimiye. Iteka abaho umugisha. Bagasana abo ngabo, Emmanuel yasanzwe bari n'umunyeshuri. Iteka abaho umugisha. Muri izi nyigisho habamo kugenda gakeya, habamo guca bugufi, habamo kutishyira hejuru. Ibyo ubonye ukabyitegereza, mu gihe utari wumva ibya mbere ntabwo wakumva n'ibya kabiri. Banza urebe ibyo ufite imbere yawe, hanyuma numara kubisobanukirwa n'ibindi bizizana gahoro gahoro, kandi uzanabyigishwa n'icyo mbereye ahangaha. Iki cyigisho cya gatatu kirasobanutse, kuri bukige yitonze, kirakomeye, kuri bukige ahubagurika.
niyo mpamvu mbasabiye ku Mana ngo ibayobore, ibahe umucyo, musobanukirwe uko bikwiye no mu buryo bukwiye, kandi ni no mu gihe cyabyo, ni mu gihe gikwiye mu by'ukuri. Ahangaha tugiye kureba ikintu nise ngo codifier ou cabaliser. Codifier hajemo code. Izi code se zivuye hehe? Ni za telefone se? Oya. Ni uburyo bwo kuvuga ngo iki gikorwa uku nguko, bikaba ari ibyo ngibyo byambaranye, kimwe cyambaye ikindi, ikindi cyambaye ikindi. Bitameze gutyo ntabwo byemera. Impamvu bavuga cabaliser ni uko biva kuri kabal cyangwa se kuri magie hébraïque, kuri magie y'Abayisiraheli, cyangwa se na numerologie, tuvuge numerologie to ariyo duheraho bw'Abayisiraheli cyangwa Abayahudi, nibwo bakoresha. Tugiye kubireba n'ubwo ari bwo, nuko bikorwa byose ibyo tugiye kureba. Codifier ou cabaliser, irangamimerere ry'umuntu ndetse n'ibindi byose birishamikiyeho byanditse mu nyuguti atari mu mibare, birigwa bigashyirwa mu mibare. Ibi byo kugira ngo ushyire no gufata inyuguti zigize izina ry'umuntu n'indi myandikire ishamikiyeho, umuntu ashobora kuba afite izina bakongeraho wenda Kengo wa Dida, wa Dodo, wa Dada, gutyo aya mazina usanga ashamikiyeho. Ibyo byose birafatwa. Hari amazina donc usanga afite ibintu byinshi bikurikiranye. Ibyo byose birafatwa bigashyirwa ku murongo, hanyuma bikaba codifié, bigashyirwa mu mibare. Ibyo rero navugaga, ibi byo gushyira no guha inyuguti zigize izina ry'umuntu n'indi myandikire yindi ishamikiyeho, ukabishyira mu mibare, ukabikora ukurikije inyuguti zigize alphabe zigenda zikurikirana mu bukure bwazo. Byo murabyumva, ubukure bw'inyuguti ni kuvuga abanza A mu gukura, donc l'ordre croissant, mu buryo bizamuka kakugera B, C, gutyo. Mu bukure bwazo kuva kuri A ya mbere kugera kuri Z ya nyuma, nibyo byitwa codage, uburyo bwo kugenda buri nyuguti uyiha umubare wayo uyikwiye washyizweho. Urugero, inyuguti ya A ingana n'umubare wa 1, inyuguti ya B ingana na 2, gutyo gutyo gutyo. Uragenda ukagera ku 9 ugeze ku nyuguti yihe ya I. Noneho kuko tutagomba kujya ku 10 dukoresha kuva kuri 1 kugera ku 9, inyuguti ikurikira I ariyo Jean nka Jean, Juliette cyangwa iki, iragaruka kuri 1, K iragaruka kuri 2, R ndende iragaruka kuri 3, M 4, N 5, O 6, P 7 ariyo P, Q 8, R 9 cyangwa R, yego, S garuke kuri 1, T kuri 2, U cyangwa U kuri 3, V 4, W 5, X 6, Y 7 na Z 8. Bivuge neza nanone. Hanyuma ukugabanya mu mubare umwe igiteranyo cy'imibare itandukanye wagiye uteranya ukabyazamo umubare umwe uva hagati y'umubare 1 n'9, niyo nzira muri numerologie yitwa la réduction théosophique. Kugabanya, so kugabanya byo kugabanya ikimenyetso cyo kugabanya, oya, kugenda umanura mu buryo bwa théosophie, umanura. Urugero, wateranyije ubona 77, icyo gihe ufata 7 ugateranyaho 7 bikaba 14, nabyo biri hejuru y'9. Urafata 1 uyongere kuri 4 bibe 5, ubonye umubare umwe. No kuvuga rero ibyo ngibyo n'urugero, ntabwo muze kumbaza ngo 70 nyivanye, uzagenda ubibona. Noneho no kuvuga ngo
mbisubiremo ukugabanya mu mubare umwe igiteranyo cy'imibare itandukanye uba wagiye uteranya ukabyazamo umubare umwe uva hagati ya 1 n'9 niyo nzira muri numerologie yitwa la réduction théosophique. Aha rero reka mbibwira akabanga aka kantu mumbabarire mu kanotingi ahantu kambibira akabanga keza cyane. Muzagenda mubona mu nyigisho z'umwuka ibimenyetso bitandukanye byinshi hari bicuramye hari bigize gute urugero nk'uruziga cyangwa triangle hari uruziga hari na triangle hari na kare. Byaba uruziga cyangwa triangle cyangwa kare birakoreshwa henshi. Ibyo mvuze byose mwarabyize murabizi. Nivuga triangle bamwe barahita bavuga ngo triangle ya Illuminati, ariko igihe bigaga muri primaire ku ntebe ya primaire babikwigisha ntabyo bavuze kandi ntabwo wabayewe kandi warayize waranayishushanyije inshuro nyinshi yanagufashije kumenya ibintu runaka. Yego rero ntitugace imanza vuba. Triangle ifite byinshi ikoreshwamo nk'uko ari byinshi mukoresha nk'ibimenyetso bitagatifujwe kandi ari iby'ikuzimu. Rero ahangaha byose tuzagenda tubyiga mureke tujye twigendera gahoro kandi neza. Mu Kilatini baravuga ngo chi va piano va sano, ugenda gahoro agenda neza, cyangwa se bakavuga ngo festina lente, gabanya umuvuduko genda gake ariko uri bumenye. Akenshi muri za secte n'amatorero n'imiryango y'ubushakashatsi bw'ibihishwe byaba ibibi cyangwa ibyiza, akenshi uzasanga izo secte zigira ibimenyetso biziranga. Ariko ahangaha ubundi universellement donc mu buryo buzwi mu isanzure uruziga ruvuga iki? Uruziga burya ni ikimenyetso kiranga ukubaho kwacu kw'imbere, uko tumeze imbere, amarangamutima donc rurafunze. N'ibiki bifungiranyemo muri wowe, amarangamutima yacu, ibyo twishimira, urwo ruranga igice cyacu kigena uko twumva ibintu, n'amarangamutima côté émotionnel, émotive, affection, tout ça. Urugero mwumva aka kantu, umuntu ukora cyangwa ubira muri za recherche ésotérique aba afite uburyo ashobora kwandikira mugenzi we uvura ati uyu muntu ararwaye, agashushanya uruziga. Noneho wowe bahaye ako gapapuro ngo kajyane ugashyira uwo muvuzi wundi wenda Claude uvura mu buryo bwa maji cyangwa se bwo gusenga cyangwa se umusataniste nta ubizi. Bakora ibyo bakora ni benshi, bakora byinshi bitandukanye, ariko wowe ugiyeyo urabona handitse ngo Claude, amubone wenda uruziga. Uru ruziga wa muntu ukora isuzuma yarebye asanga ibyo umuntu arwaye ni ibintu bijyanye n'amarangamutima. Indwara zose arwaye zaciye mu marangamutima, mu bintu bye bimugize imbere muri we. Ahangaha rero ngiye kubisobanura neza. Aha aba amubwiye ko biriya mvuze haruguru aribyo biranga uruziga, aribyo uwo muntu yatewemo cyangwa yagabweho igitero biciye muri iyo nzira. Wowe ubwawe ninguha agapapuro kanditseho ngo uyu arwaye uruziga, nkashyira uruziga nkashyiraho uruziga rushushanyije, ntabwo uzamenya ibyo mvuze ibyo ari byo. Wumve aha ni hamwe iyo tuvura umuntu warozwe biciye mu nzira yo wenda urugero bamusajije cyangwa se kumuteza umubabaro mwinshi kugeza ubwo asaza akajya kwiyahura, usanga mu kubona ibimuriho harimo uruziga bakozeho ibintu by'ikimenyetso runaka, bagashushanyamo ibintu runaka, za flèche zimeze gutya ibiki mirongo itukura izamuka, indi manuka imeze gutya. Donc mirongo itukura izamuka igaragaza uburyo azarakara akazamuka akajya ibirere akamanuka umukara,
fureshi y'umukara ivuga ko azamanuka uwo mujinya utumye apfa, bimujyana hasi. Bakoze ibintu byinshi by'ibimenyetso runaka, ukamenya igice cye kigize we w'imbere baroze. Bavandimwe, hari igihe tubona umuntu agenda atuje, yagera imbere ukabona yiyahuye mu modoka, yagera imbere ukabona yiyahuye mu mazi. Twebwe dusigaye hano dufite ibintu by'ibigambo dusigara tuvuga, turavuga cyane, sinjye se nakwiyahura, uriya muntu yari imbwa, ariko se muvandimwe, ikimubayeho urakizi? Ikimubayeho urakizi? Urahera he? Uvuye he? Urajya he? Uravuga iki kweri? Wari uzi yuko abantu benshi batererezwa imyuka mibi ibatera kubabara cyane kugeza ubwo biyahura, atari bo babigizemo uruhare? Wari uzi ko abantu benshi ubona bagaragara nk'aho basaze, baba batarasaze, ari imyuka mibi bagendamo? Wari uzi ko hariya Indera ureba kuri Karayese, abasazi nyabasazi bahageze ari bake cyane kurusha uko bitekereza? Ese wari uzi ko nta muntu urwara ibisazi nyabisazi ngo arenze imyaka 2? Nayo ni myinshi cyane. Umusazi nyamusazi ntabwo abona umwobo ngo awusimbuke. Umusazi nyamusazi niba umushyize hejuru kuri etaje arahita asimbuka agwe, ntabwo azi yuko aho hantu hari urupfu. Arinjira mu muhanda atarebye iburyo n'ibumoso. Hanyuma urabona umuntu uramwita umusazi kandi ufata inkoni wajya kumukubita akiruka cyangwa akavuza induru ngo kuko yambaye ubusa ngo yasaze. Niki kitakwereka yuko umuntu adashobora gusarangwa nahunge ikibi? Niki kitakwereka ko umuntu adashobora gusarangwa gusaba ibyo kurya? Niki kitakwereka yuko umuntu adashobora gusarangwa atoranya abantu? Bavandimwe, ibi ni nka bya bindi tubona umuntu yirwariye HIV ngo buriya yarasambanye, ntuzi niba baramufashe ku ngufu, ntuzi niba hari hari factors nyinshi zituma ikintu kiba ku muntu. Warangiza ukajya hari ukavuga. Bavandimwe, amagambo yacu apimye niyo agaragaza uko tureshya. Karagaciyemo mu mbabarire, ariko numvaga ngomba kukavugaho. Byari ngombwa kandi tuzabyiga. Ariko natwe tuvura binyuze mu nzira yo gusenga, navuga ko duhora duhanganye n'imbaraga z'umubi mu nzira ya magie noire. Abarozi bakoresha cyangwa se baba muri magie noire, iteka usanga bakoresha ikintu cya destruction cyangwa se gusenya ibintu nakwita irema cyangwa iremwa ry'Uwiteka. Ibintu Uwiteka yaremye bo baberaho kubisenya. Usanga ari umuhamagaro wabo, usanga ari cyo kintu bashaka. Iryo remwa rero ry'Uwiteka Imana Nyiringabo niryo barangamira bakajya gusenya, ariko hari abandi Uwiteka barahaye imbaraga batanakeka batanazi, ama bakabizimya kandi bikazima, kandi bazahora banazimishwa n'abandi bafite izo mbaraga, kuko abarwanyi b'Uwiteka barahari. Ibimenyetso rero iyo utazi uko ubigaragura ndetse n'ibindi bimenyetso bibiranga mu zindi ndimi, ntacyo ubuze gukora pe. Nka triangle ubundi isobanura synthèse y'icyo turi cyo mu mwuzuro wacu. Ni ukuvuga ngo wowe uko ugaragara mu mwuzuro wawe uhagaze uriya kanaka, uko umureba yuzuye gutya, ndamuzi gutya, afite ibi, yageze kuri ibi ngibi, synthèse yawe, ikigaragaza umwuzuro wawe. Triangle nicyo igaragaza. Waba mwiza waba mubi, uwo turi we ukurikije uko ndi, ukurikije uko undi akureba, ukurikije uko undi akubona mu mibereho yawe mu buzima, ndetse n'icyo dutanga tugaragaza mu buzima nkatwe batwebwe. Icyo dutanga abantu babona ni iki? N'iki batubonaho?
niki dutanga mu buzima nkatwe batwebwe, uko tugaragara. Triangle ni ibi bigaragaza. Wa murozi wo muri Majinwari w'umuhanga yagiye koroga agafata ya triangle yanditsemwo izina ryawe ndakoresheje alphabet B iyo dukoresha muri Majinwari branche, cyangwa agakoresha izindi alphabet zikoreshwa muri Majinwari zindi za alphabet twebwe tuba twarazize. Inyuguti yanditse uragireba ukayibona, iyo yanditse hano ugahita ubona intention dirigée, donc ukabona aho yerekeza kuroga kwe n'icyo ashaka kuroga wa muntu, ariko byose yabishyize muri triangle kandi iriho izina rya wa muntu. Donc afite icyo ari gukora, arimo aragikora, arashaka gusenya situation sociale ya wa muntu, amuteze inyatsi, ashwane n'umugore, abana bamuhunge bishyurwa rusandare. Hano hari carré cyangwa carré mu Kinyarwanda iranga ibyo twagezeho, ariko noneho ahangaha ntago muri situation financière y'urugo n'ibiki, ni mu ngo zacu, mu buzima bwacu, mu muryango wacu mwimbere. Wabashije kwedika abana bawe neza, wabashije kubona n'umugore wawe amahoro, wabashije kwinjirana mu madini runaka, murasenga muratura, mugenda nk'amashusho ukagaruka nk'ayandi, nuko bimeze neza. Abandi muragenda mukikebagura nk'uko mubyita mu butayu, nuko mwabigezeho, ugasenga imyaka igahita mudasubizwa, nuko nitubibona yego tuzagwa mu mwobo kuko turi impumyi, nibyo ziyobowe n'izindi, nuko twagiye. Ariko iyi kare igaragaza ibyo ngibyo. Ibimenyetso rero, yaba uroga, yaba uvura, cyangwa se ukora numerology, agomba kumenya kubisobanura no kugira gute, kubyandikamo ibisubizo byerekana uvurwa cyangwa urogwa uko ahagaze mu buzima biciye muri ibi bimenyetso. Ariko hariho n'ibindi bimenyetso byinshi bikoreshwa, gusa ibi biza mu by'ingenzi. Urugero, uruziga ushobora gusanga muri maji maya y'abamaya barushushanya ukundi, ahandi ugasanga uruziga muri maji luciferien barushushanya ukundi. Donc abakora maji ya Lucifer murumva bari bo gutyo. Aha niho rero usanga ikimenyetso runaka gikoreshwa mu bintu byitwa iby'ijuru, ariko nanone n'ibyitwa iby'ikuzimu ukagisangamo. Ibyo byose tuzabyiga kugira ngo umenye ibibazengurutse bakoresha babakoreraho Majinwari yo mu rwego rwo hejuru, maze bakabeshya ko barimo babajyana mu ijuru. Muzabyiga. Ariko haranditse nanone ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Donc nubona umuntu imbuto yera nawe uzamenya uwo ari we. It's very simple. Burya imbuto abitwa ko bayoboye abana b'Imana mu nzira ijya mu ijuru, izo mbuto bera murazizi kandi murazibona. Ibyo ngibyo kakana mujye muhora mukibuka, kaba gafite icyo kavuga. Yesu yaravuze ngo umuntu atanga icyo afite. Sasa nujya niba avuze ko umuntu atanga icyo afite, wowe ukajya hariya ubona icyo barimo batanga icyo ari cyo, ugiye gushaka iki? Aha rero niho muri numerology twahoze tureba mu kanya, uvanyemo nyine iri banga mbabwiye ako kano kare gaciyemo, ukurikizaho gushyira mu byiciro birutana ibisubizo wabonye, les résultats obtenus. Icyo nicyo bita hiérarchisation des paramètres étudiés. Njye mbyita gushyira mu nzego zitandukanye ibisubizo wabonye mu byo wakoraga. Hiérarchisation ubwayo, gushyira ibintu muri hiérarchie, hanyuma izi parametre ukagenda uzishyira hariya, sibyo byonyine ukora. Dore cya mbere ubanza kureba umwihariko w'umuntu, cyo bita intimité y'umuntu. Cyo ni cya mbere. Mu gushaka kumenya amabanga y'imbere agize umuntu, hano dufata inyajwi voyelle za prénom usuel, donc za prénom ye ikoreshwa, tukongeraho izina ry'umuryango afite.
wenda witwa Claude, izina ry'umuryango witwa Mpetamacumu. Ibyo ubonye biguha icyo ushaka kumenya mu buryo bwimbitse cyane mu buzima bwa wa muntu. Icyo gihe bya bindi ubonye muribuka yuko hari amaze kubabwira A ingana na rimwe, B kabiri, gutyo gutyo. Hanyuma uko ugenda ufata ya prénom Iswell ukayikorera codage ukurikije ya mibare, hanyuma ugafata ukongeraho izina ry'umuryango, urareba cya kintu bita intimité, ukabikorera imibare, ya mibare ibyo ubonye biguha icyo ushaka kumenya mu buryo bwimbitse cyane mu buzima bw'uwo muntu. Igi rimwe rero ni ubu buryo butuma umenya ibyo umuntu agamije mu buzima, ibyo yifuza kugeraho, aspiration, ibimushyigura, cyo nakwita motivation, imbaraga zimushyigura. Iki kimushyigura ni urukundo, iki kimushyigura ni urwango, motivation, motivation. Ukamenya ngo umuntu niki kimukoresha, niki gituma dukora ibi n'ibi n'ibi. Icya kabiri, ku mubare wa kabiri haza expression, kureba expression y'umuntu akoresha, niki atanga muri societe. Ahangaha ufata prénom Iswell, hanyuma iyo uyifata yose ntabwo ari voyelle gusa, ukongeraho izina rye risanzwe, ukabona mode d'action prioritaire. Ahangaha donc uhita ubona icyo yahisemo gukoresha mu buzima. Tuzagenda tubireba. Ku mubare wa gatatu ushakamo icyo bita réalisation y'umuntu yagezeho nkawe bwite. Ku mubare wa kane ushakamo icyo bita l'actif, actif, donc icyitwa actif. Ni kuri uyu mubare wa kane tureba dukoresheje codage cyangwa se cabalisation ya prénom Iswell cyangwa izite iyi prénom ukoresha. Ahangaha tukabona kimwe cya gatatu kiranga uburyo bwacu dukora ibintu. Ibi byose biri muri cya kindi bita numerologie, kandi ntabwo noneho nabwo turagera kuri 40, ariko twazamutse gakeya. Yego. Ku mubare wa gatanu tureba heredité, ibyo umuntu yavukanye abana ku babyeyi, icyo umuntu atangirana mu buzima, le départ. Dukoresha rero izina ry'umuryango muri codification. Izina uvana ku muryango ni riri guha heredité, bitwerekana ascendant, donc bitugiraho imbaraga dufite tutazi aho tuvana. Urugero ugasanga urarwara umwijima uragutegeka uhora urwaye kandi nawo ntacyo wakoze, ubuvana iwanyu. Ugasanga iwanyu ngo hariya mu baki ngo barahora barwana, nawe ukarwana nuko, ngo hariya nuko. Heredité byo murabyumva. Ariko heredité yacu burya y'influence cyangwa se igira imbaraga ku burere bwacu, bikagira imbaraga kuri famille ndetse no ku butungo tugira. Ku nshuro ya gatandatu rero, ku mubare wa gatandatu tureba ibindi bintu. Ahangaha mvuze ngo ibindi bintu, hari ahandi ndibugenda ngo ibindi bintu, ibyo bintu bindi tuzabireba. Ibindi bintu ureba ukoresheje codification na cabalisation, uko biba defini nyine ni isomo uko aryo, buri munsi wose ukwiranye n'ibyabo byago, ariko ibisi byago ni byawo byigisho. Turebe evolution personnelle y'umuntu cyangwa date de naissance, kuko ari niyo dukoresha. Iyo tureba evolution personnelle y'umuntu, ubwa mbere tureba plan de vie, donc nihe plan de vie yahawe, chemin de vie, inzira zacamo, réalisation, ibyo azageraho mu buzima. Biguha inzira tugomba kunyuramo muri buno buzima nyine, ibidukikije tubasha kubona mu buryo nyabwo no mu gihe gikwiye nuko biri nyabyo. Kureba année personnelle étendue, donc kureba umwaka umuntu arimo mu buryo burambuye. Hanga tuzabonamo évolution durant un an, donc muri uyu mwaka année personnelle étendue ni tubona uburyo iterambere ry'umuntu rizaba rimeze muri uwo mwaka, kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwa kabiri.
mu kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa cumi, mu kwa cumi na kumwe, mu kwa cumi n'abiri, buri kintu cyose kiri ku murongo. Dukurikizaho ku murongo wa gatatu icyo bita tableau des exclusions. Des exclusions ni ibintu byinshi bitandukanye, ariko c'est notre évolution par les lettres. Ahangaha ni iterambere ryacu ariko dukoresheje ya mazina yacu agizwe n'inyuguti. Hari icyo twita maison, izihe nzu uzabamo muri icyo gihe, kuvuga domaine favorisé par la période, ibintu ushobora kuzakora muri wa mwaka, muri ya matariki ufitemo amahirwe, muri ya mezi, ni ibihe bintu wazashoramo, ni ibihe bintu wakora bikazunguka. Wabonye amatariki, wabonye amezi meza favorable, wabonye amatariki meza, ariko se none ni ibiki uzakora, nibyo bita tableau des exclusions. Nibyo kuvuga ngo indimi harabongera des exclusions, ça va pas, ça passe pas, pardon. Yego, maison rero, domaine favorisé par les périodes, niki washoramo ibiki. Hakaza icyo bita magie, positivité. Hangaha ni ibyiza cyangwa se negativité cyangwa ibibi bizakubaho uwo mwaka. Ibintu byiza bizaba biturutse muri he domaine, ibintu byiza bizaza biturutsaho, ibintu bibi bizaba biturutse muri he domaine bizaba biturutsaho, ukazamenya uko byirinda nuko bitwara. Kuri gatandatu haza ibindi nanone tuzabyiga. Tugiye ku kintu bita inclusion. Lettre nombrée et répartie en 9 cases. Ni inyuguti zashyizwe mu mibare kandi zashyizwe mu tuzu 9. Hazamo ikintu cya mbere, ku mubare wa mbere harebwa icyitwa inclusion de lettres actives. Iyemezwa ry'umuntu mu mikorere ye. Aha bakoresha prénom usuel, prénom yabikoreshwa kongeraho izina rya famille yawe, ugakora codage ukareba imibare uvanyemo uhita umenya uko bimeze. Hagakurikiraho inclusion de lettres épanouies, ni iyemezwa ry'umuntu mu buryo bwo kwaguka kwe, mu buryo bwo kwirekura, épanouissement. Hano ukoresha état civil complet, amazina ye yose uko angana. Hanyuma hakazaho inshuro ya gatatu inclusion de naissance, hango ukoresha icyo donc iyemezwa mu buryo bwo bwivuka, ukoresha icyo bita date de naissance complet, matariki y'amavuko yose yuzuye. Flèche ou ligne de Pythagore, hangaha dukoresha utwambi cyangwa se imirongo ya Pythagore. Hangaha icyo bita recherche des lignes complètes, mu buryo ushaka imirongo yuzuye ikwereka uwo muntu, hama cyangwa se ugasanga nta n'imirongo irimo mu itariki y'amavuko, ugasanga nta birimo cyangwa ugasanga birimo bikwereka. Iyo birimo bifite icyo bikwereka, iyo bitarimo bifite icyo bikwereka. Ariko noneho muri état civil complet niho ubikorera. Ibi bya Pythagore turaza kubireba. Plan d'expression, ahangaha ni répartition des lettres suivant des catégories. Ni uburyo plan d'expression ni igenwa ryo kuzagaragara cyangwa kugaragara. Hakazamo répartition, kwerekeza inyuguti bitewe n'ibyiciro. Ku nshuro ya gatandatu hakaza autre grille, utundi tuzu. None ko ku nshuro ya gatandatu bibaye inshuro 3 cyangwa 4 ngo bizaba biza n'ibindi. Aho ngo tuzahiga cyane. Muri interprétation hiérarchisée des résultats calculés suivant un plan valable, il fait appel à la symbolique des nombres, ariyo numérosophie. Ndabivuga mu Kinyarwanda, mu gusobanura no kureba iki ibintu bisobanura mu buryo byashyizwe mu byiciro kandi bivuye mu bisubizo byabazwe, byakozwe hakurikije plan valable, donc inzira ifatika
bikoresha ibimenyetso by'imibare ari byo no kubikoresha imibare ari byo bita numerosophy. Iyi ni science ukwayo. Iyi numerosophy ifite inkomoko kuri Sefer HaZohar, donc ariko mu kiyahudi neza bavuga Sefer HaZohar. Sefer HaZohar ni igitabo cy'ukurabagirana kw'Imana. Bagakoresha n'igitabo cyitwa Sefer Yetzira cyangwa Sefer Yetzira, undi bapronosa Yetzira, Yezira. Sefer Yetzira ni igitabo cy'iremwa, ko iremwa ryagenze. Ibi bitabo byombi nibyo bigize imfatiro za Kabale Hebraique cyangwa se maji kabbalistique yakozwe kandi inakorwa n'Abayahudi. Niyo maji yabitwa intumwa zose aho ziva zikagera zakoraga. Niyo maji yakorwaga n'abitwaga Abanazareyen, Abanazareti bari bahagarariwe na Yohana, kandi bari bahagarariwe banakuriwe banayobowe na Yohana Umubatiza. Mujya mwumva muri Bibiliya bavuga ngo Yesu Umunazareti. Umunazareti ni iki? Iryo jambo Umunazareti muzi aho riva? Muzarebe abitwaga Abanazareyen abo bari bo. Hari byinshi muzamenya, batiyogoshaga, ngo batashakaga abagore biki, ariko bamwe bavagamo bakaza kubashaka, abandi bakagira gute, ntibaryaga ibiki, ntibagiraga gute. Byose wari ubakuriye ni Yohana Umubatiza. Ibyo ngibyo ni ikiganiro tuziga ukwacyo kandi kizabashimisha cyane. Ni inyigisho ryose cyane kabisa, nayo mwakunda. Muri Kabale bavuga ko Imana yaremye isi yacu mu murabyo w'urumuri rutagereranywa rukomeye cyane, hahita habaho isi 10 arizo bita les Sephirot. Izo si rero zabayeho zinabakodifiye par le nombre, zibakodifiye ziva ku mubare umwe kugera ku 9, umubare wa 0 ukagaragaza aho iremwa ryabereye ariho Imana yari iri. Niho hatabarwa no muri iyo ngiyo. Nuko hakabarwa mu mibare 9 igaragaza ya numerologie anif nombre, numerologie dukora y'imibare 9. Aha niho Pythagore yavuze ya mahame ye mu buryo bwa filozofi no kubakaza principe ze, avuga yuko muri izo si ziriho no mu bibaho byose nta kintu na kimwe kitayobowe n'imibare. Aho ni naho abenshi bafatira mu buryo bwo gusobanura imibare ndetse no kureba icyo ivuga, ariko byavuye muri cya gitabo bitabo bibiri biba muri tradition juive kandi bikanahura n'ibyo Pythagore yavuze. Rero muri ibi ngibi dukoresha mu buryo butatu. Ubwo buryo butatu n'ubuye. Uburyo bwa mbere mu Kiyahudi babwita gematria, ariko mu Gifaransa babwita la gematrie. Iyi ni uburyo bufatika bukoreshwa. Bafata inyuguti bakazihinduramo imibare iva kuri 1 ikagera ku 9, ari nayo codification cyangwa se kabbalisation navugaga. Niyo yitwa la gematrie. Bafata ndabisubiramo inyuguti bakazihinduramo imibare iva kuri 1 ikagera ku 9, ariyo codification na kabbalisation nababwiraga. Hagakurikira uburyo bwa kabiri bwitwa temuha cyangwa la temuha. Ubu buryo nubwo bugikunze gukoreshwa cyane, ariko nge ndabukunda kuko ufite ikintu bukwereka kabisa, usibye ko abantu twishwe n'ubunebwe mu mutwe, ariko uburyo ngiye mbwinjiramo nkaryoherwa. Gute? Ubu buryo ni uburyo buri très complexe, ariko n'uburyo iyo witonze ukagenda gahoro byagufata amasaha 3-4 wiyicariye, abantu bose baryamye, wiyicariye aho ngaho saa 4 saa 5 z'ijoro bagona ureba uko bimeze, ubona ikintu gikomeye. Ubu ni uburyo butagikunzwe gukoreshwa. Bafataga ijambo bakarihindagura bakavana mirindi rihishwe. Cyo ni kimwe. Noneho mu gushaka gusobanura neza rya rindi bahindaguye,
bazaga kumenya icyo nakwita son opposé en dualité. Ni ukuvuga ngo iryo babonaga barebaga reka mbahe urugero tugendane neza. Bafashe ijambo tuvuge Claude, bararihinduye babonyemo ijambo amazi. Ijambo amazi muri dualité barabona iki? Umuriro. Son opposé, donc opposite yacu ni umuriro. Ahanga uzi ikintu babaga babonye yuko Claude afite element y'amazi, icyo ni kimwe, ariko ko muri ubu buzima element spirituel ye ari umuriro. Ni ukuvuga ngo babaga bamuzengurutse mu kantu gato cyane, ariko bigasaba ko uba uzi kugaragura iri jambo mu nzira babicishamo. Ni ukuvuga rero aba numerologue abenshi hari igihe usabwa gukoresha uburyo bumwe, ubu bwa gematrie cyangwa se temuha n'ubundi tugiye kubona, ugasanga akoresha bumwe muri ubu ngubu, ariko jyawe mbona ko ukoresha ubu buryo bubiri n'ubwa gatatu tugiye kubona, kuko nibyo biguha kubona umuntu nta kwibeshya kabisa, ukaba wamenya element akoresha yavukiyeho, ariko akagira n'indi yikundira. Nigeze kubivuga mu kiganiro cya element n'ibindi, ugasanga afite ikindi yikundira. Iyo ni element spirituel. Iyo yavutseho ni element physique imuranga mu buzima yajemo, ariko kumva yikundira amazi kandi ari ubutaka, cyangwa kumva yikundira umuriro, cyangwa yikundira air. Iyo ni element spirituel ibariye nayo muri magie, urayikoresha kandi bigakoreka. Ninakora cyane ahubwo ngira ngo kurusha ya indi iri physique. Aka kantu mwakumvisha. Icya gatatu dukoresha rero, dukoresha iyitwa lo notaricon. Yerekana uburyo inyuguti ya mbere igize ijambo n'inyuguti ya nyuma bifite agaciro cyane mu gusobanura etat civil y'umuntu urimo gukorera analyse ukoresheje preno ye ikoreshwa. Donc preno is well. Ndasubiramo. Iyi lo notaricon ikoreshwa mu kwerekana uburyo inyuguti ya mbere, urugero Claude habanza ca hagahera d e, hagahera inyuguti ya e, kuri d ha inyuguti ya e, habanze ca na e. Ubu buryo bavuga ko izi nyuguti iyabanje n'ihera bifite agaciro cyane, bakabikorera codification muri etat civil y'umuntu urimo gukorera analyse ukoresheje preno ye ikoreshwa. Preno is well Claude. Ntabwo ufata no de famille bita macumu, no, ukoresha Claude. Ahangaha rero ufite icyo umenya nanone ukoresheje izi nyuguti ebyiri ca na e. Tugeze aho biryoshye, murimo murabyumva, ariko muryoherwe rero bana b'Imana. Ngiye kwereka rero uburyo muzajya mukora codification. Dore imibare 9 uhereye ku mubare wa mbere kugera ku wa 9 n'inyuguti za alphabet buri mubare uba uhagarariye. Ukora utuntu tw'utuzu, hanyuma ukandika inyuguti umubare rimwe. Umubare rimwe munsi yawo urashyiramo inyuguti ya a mu kazu. Munsi y'inyuguti ya a urashyiramo j cyangwa ja, ushyiramo n'inyuguti ya sa. Ni ukuvuga umubare rimwe uhagarariye, navuga a, ja, sa. Nizo nyuguti za alphabet rimwe ihagarariye muri codification cyangwa muri cabalisation. Ni a na ja, ja nka Juliet cyangwa Jean, na S. Umubare wa kabiri urabandika hejuru, tubara ko uhagarariye icyo bita bakti cyangwa BKT, ba na ka na ta. Umubare wa kabiri uhagarariye izo nyuguti ba na ka na ta. Umubare wa gatatu tubara ko uhagarariye icyo twita clou, ni ca na ra na ni ca na l ndende na u.
umubare wa kane uhagarariye icyo bita demi-vie, niko tuyita, ni D na M na V. Umubare wa gatanu uhagarariye N-wa, niko tubyita muri magie cyangwa se muri kabarization, ni E na N na W. Umubare wa gatandatu uhagarariye icyo twita Fox, ni F na O na X. Umubare wa karindwi uhagarariye icyo bita GPA cyangwa ni G na P na Y. Umubare wa munani uhagarariye icyo twita Hquid cyangwa ni He cyangwa H cyangwa H na Q, like Queen cyangwa Q na Z. Umubare wa cyenda uhagarariye I, ariyo I n'inyuguti ya R. Mwabyumvishe? Ubwo simbishyize mu tuzu, ubicurika so wanjye ndamuha 0. Ariko icyo mbabwiye, ubwo inyuguti za alphabet zose ndazivuze. Noneho nimufata amakaye mwegeranya aho ngaho, murimo murayashwanyaguza mbireba, murimo murafata amakaramu, murimo murafata izina ryawe, urimo uragenda ushyiramo inyuguti mu aha, aho ndashaka kubageza. Ngaho rero muryoherwe. Iki ni ikiganiro cya gatatu cya numerology. Ubutano nozagenda babwira ngo ese umubare wa mbere usobanura iki, umubare wa kabiri usobanura iki, umubare wa gatatu usobanura iki, tugere ku 9. Ariko nimubanze murebe imibare igize inyuguti zanyu, hanyuma urebe ukuntu ushobora kumbwira amazina yawe, ye uko urimo bivuga nkaba ndimo ndabona imibare imbere yanjye, ndimo ndakwitegereza ukuntu kuri bizarre, ukagira ngo nagukunze cyangwa ukagira ngo nibindi, ariko n'uburi sinkwanga, ariko ukagira ngo ndimo ndakureba nkurebamwe ibindi bintu byindi, ariko ngiye ndimo ndibonera imibare. Urimo uravuga amazina yawe nkabona imibare, habigeta byikubita ahantu mu kibambasi hariya mbitse mu bwonko, nkahita mbona ibindi bintu, nkahita mbona ibindi. Ubwo ndimo ndakubaramwo neza, ndimo ndaguserena, ndimo ndakuzenguruka, ndimo gutyo mu kanya nkakubwira ntari gukunda iki n'iki, utuma nararondora n'umwana w'Imana. Ako mujya hehe? Hari ibyashyizweho Imana yakize mu isanzure ndimo nkora, kuba mbivuga ntabwo bigira umwana w'Imana. Yesu ahangaha ndagira ngo basabe kabisa, ibintu byo kwishyira hejuru simbikunda, ndabakunda murabizi, nubwo mbaheka bamwe banduma, ariko n'abana, umwana ntabwo umushyira hasi, nta n'uwirindiriza wazaheka, ariko ntimukanyite umwigisha mwiza. Oya. Abana b'Imana ntabwo mubikorana intention mbi, ndabizi, ntabwo ari ubugome, ndabizi, ariko mundinde ikintu ejo ntazishyira hejuru mukangaya, kuko munshima muri iki gihe ni namwe mwazangaya. Ndabinginze rero mujye munyita Claude mwarimu, sawa, mwarimu ni byiza, ariko mwese mwajye muvuga Claude Nsibika cyangwa se mwarimu Nsibika, cyangwa mujye muvuga mwarimu wacu, cyangwa munyite muvandimwe, ariko mwishyiraho mwigisha mwiza. Na Yesu barabimubwira babwira ati munyitira iki mwiza? Umwiza n'umwe wenyine, ni data wo mu ijuru. Yarabyivugiye, barangiza bamuhindura Imana. Tapata shida. Ese Uwiteka abaho umugisha, abarinde. Uwiteka abaho umugisha, amurikishize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka abarebe neza, abahe amahoro. Bwankereyeho ubwo sinkiryamye, namwe mwagiye nanjye ndagiye. Twese duhahe turonye.